turashuje inshuti bakunzi ba televiziyo Prayer and Face TV mwebwe mudukurikira muri mu mahanga kure mu mahanga hafi ndetse n'abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye amahoro y'Imana abane namwe dukurikiye utameze neza ngo ufite ijambo rimwe Yesu ni byose Yesu ni ubuzima Yesu iyo mufite ntago uguma uko warumeze ni kwa kundi amazina ryo murenzi nkaba nabatumiriye wa mutumirwa wanyu mukunda cyane uwo na wundi ni Pastor Tito umubyeyi wacu umubyeyi y'udosha umugisha wewe ndabasaba kugira muzamukurikirane ijambo agiye kubagezaho ni ijambo ry'ubwoko imitima yanyu muzarikurikirane mu yangize muzahabwa umugisha Pastor Tito turakwakiriye hagwa umugisha kuri mikoro za Prayer and Face TV Suti bakundwa muri Kristo Yesu abo dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Yesu muri uyu munsi dushima Imana yaturemeye uyu munsi tukaba tugiye kubagezaho ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu ubwo dusanga hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 17 duhereye ku murongo wa mbere reka dusome aya magambo Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati Data igihe kirasohoye urahiriza umwana wawe ngo umwana akubahishe kuko wamuhaye ubutware ku bantu bose kugira ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo buhoraho iri jambo rero Yesu aya magambo yayavuze arangije ashyikiriza se raporo y'uko yari arangije igikorwa cyamuzanye mu isi gukora aravuga ngo data urahisha umwana wawe n'abakubahisha kandi neza kumwubahisha umwubahirishe cya cyubahiro yahoranye mukiri kumwe amaze guhereza se iyo raporo hanyuma arasenga avuga kuko asabira abigishwa hano hariho amagambo yogera nko ku 8 yavuze hejuru y'itorero ryiwe kandi avuga cyane cyane ashingiye ku bumwe bwiwe na se arongera avuga hejuru y'ubumwe bwacu nawe intego ya mbere igice dushobora kubiganiraho cyangwa se kukigabanya n'ibice byogera nko kuri 8 igice cya mbere intego ya mbere yaravuze ngo bamenye Yesu n'ijambo rye mu buryo bwihariye kandi kino gice kirakungahaye cyane Yesu yakivuzemo amagambo menshi ni ukumenya Yesu bakamumenya n'ijambo ijambo rya kabiri ni ukurindwa umwanzi Satani muri kino gice cya 17 ugiye ku murongo wa 14 aho icya gatatu kugira ubumwe kugira umunezero wuzuye wo muri Kristo Yesu kuko umunezero wo muri Yesu utandukanye n'iyindi minezero yose abantu babamo yahano mu isi ibinezeza umubiri ibifasha umubiri ariko atari ibifasha umuntu w'umwuka atari ibifasha umutima aravuga ngo hari aho yavuze ngo uwo munezero nimwamara kunimara kubabamo abisi ntaho babona uwo munezero ngo kandi uwo munezero nta kizabasha kubaka ijambo rya kane aravuga ngo kuba abera mu bitekerezo no mu bikorwa mbese no mu mico icyo gice cya 17 umurongo wa 17 ijambo rya gatanu aravuga ngo babe umwe mu ntego imwe no mu busabane kuko Yesu na se babigaragaza kuko Yesu na se babigaragaza ngo natwe tugomba kuba rero dufite ubwo bumwe dufite iyo ntego y'ubumwe abana b'Imana bahamagawe bacunguwe kandi bari mu biganza by'Imana umurimo wa gatandatu ni ukugira ngo bayoborwe n'umwuka wera kugira ngo abisi bamenye kuko bari muri Kristo Yesu kugira ngo
bayobore abandi kuza kuko intego y'ubutumwa ni ukuzana abantu kuri Yesu ni ukuzana abantu muri Yesu ni ugukura abantu mu byaha ni ukuvuga ubutumwa bubabohora bubakura mu byaha bukabazana kuri Yesu ijambo rya karindwi kuguma mu kwizera iyo none bumwe bazabonera muri Kristo Yesu Ego y'umunani ijambo ry'umunani ni ukugira ngo bazabane n'umwami mu bwami bw'Imana iri jambo rero iri jambo ry'ubumwe kuko rirabuze mu bantu mu matorero menshi mu nsengero nyinshi iri jambo rirabuze kuko abantu bashobora kuvuga ngo barakundana ariko badakundana abantu bashobora kuvuga ngo ni umuntu umwe kandi atari umuntu umwe ikibigaragaza ni iki ni amacakubiri ni urugambo ni intambara rusanga hariya mu nsengero ariko rero iyo tujya nkariya muri zaburi ijana na mirongo itatu na gatatu uhereye ku murongo wa mbere n'uwa gatatu aho Dawidi yavuze mu ndirimbo cyangwa se avuga hejuru y'imbaraga z'ubumwe aravuga ngo dorerega n'ibyiza n'iby'igikundiro abavandimwe gutura n'abahuje abigereranya n'amavuta ngo yasuswe ku mutambyi Aroni kuko amavuta mu isezerano rya kera yasukwaga ku bantu batatu ni umutambyi ni umuhanuzi ni umwami iyo bajyaga kwimika umwami bamusukagaho amavuta iyo bajyaga rero gutora iyo umuhanuzi Imana yamuhamagaraga yabazaga gusigwa aho umwami ni uko n'umutambyi ni uko umutambyi yezaga ca mu ihema yabanzaga bakamwuhagira bamara kumwoza bakamwambika imyenda bakamusiga bakamwambika imyenda kugira ngo ashobore kujya nkariya gukora umurimo w'ubutambyi ntiyogiye kuwukora atabanjije gusigwa atabanjije koga twizwa n'ijambo ry'Imana aha muri kino gice rero muzahasanga ijambo ku murongo ngira ngo wa gatatu cyangwa se ku gice cya cumi na gatanu murongo wa gatatu aravuga ngo se none se mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye azaberesha ijambo ngo kuko ijambo ryiwe ari ukuri kuri ubwo rero iri jambo ry'ubumwe ahariya muri zaburi tuvuye kuvuga hari amagambo atangaje ngo ayo mavuta yasuswaga ku mutwe wa Aroni akamanuka mu bwanwa akagera ku misozo y'imyenda ngo kuko aho hantu ari Uwiteka yategekeye umugisha aha abana b'Imana bari bakundanye haba hari umugisha haba hari imbaraga z'ubumwe haba hariho n'imigisha imigisha iva ikime cyamanukaga ku musozi wa Herimoni cyaheshaga imisozi ya Siyoni umugisha ikintu cyose kiri Siyoni cyagiraga ubuzima kandi uriya musozi yari imisozi ibiri itandukanye kuko Herimoni na Siyoni haratandukanye hari ibirometero byinshi ibirometero byinshi ariko rero ngo iriya misozi hariho umwe wabaga uriho umuvumo ubundi nawe kandi ukaba nk'abanzi cyangwa se ukaba umusozi w'ubutayu hadashobora kwera imyaka adashoboye kuyitera ariko noneho Yesu ngo ajya kubivuga hano muri iki gice mu isezerano rya kera aravuga ngo umusozi Herimoni uzaba umusozi w'umugisha uzaba wavumuwe ikime kizawuvaho nicyo kizahesha uriya musozi wa Siyoni umugisha n'ikintu kiriho cyose kizagira ubuzima kuko ni igihugu cy'ubutayu ni umusozi w'ubutayu wimye ariko rero ikime kiva hariya kuri Herimoni kikagutemberaho ikintu cyose kiri hariya ku musozi wa Siyoni kizagira ubuzima kizagira ubuzima natwe rero bivuga ngo mu nzu y'Imana niho ab'isi bagomba kuronka ubuzima bagomba kuronka amahoro haba n'imbaraga zo guhindura ubuzima bwabo nta kindi cyo bashoboza ni igihe twebwe turi mu bumwe Yesu aravuga ngo data ndasaba ngo ubarinde umubi kandi nujya kubarinda ubarindire mu izina ryawe wampaye nanjye nkaribamenyesha barabare urabamba none data jewe ndaza aho uri ariko sinsaba kubakura mu isi kuko atari ab'isi ntituri ab'isi ahubwo Imana Yesu yadukuye mu isi adushyira inyuma y'isi
nico gituma abisi batwanga nico gituma abisi batadukunda nico gituma abisi batatureba ariko Yesu yarasenze aha rero tugeze hano ku murongo wa 20 wiki gice aravuga ngo sisabiraba benyine ahubwo ndasabira n'abazizezwa n'ijambo ryabo ngo bose babe umwe kuko uri muri nje data nanje nkaba muri wowe ngo nabe babe umwe muri twe ngo abisi bizere ko ari wewe wantumye haleluya nanje ndahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe kuko natwe turi umwe ijembe muri bo nawe ube muri nje ngo babe umwe rwose ngo abisi bamenye ko ari wewe wantumye ukabakunda nkuko wankunze data abo wampaye ngashaka kuko aho ndi nabo bazankabana nanjye ngo babone ubwiza bwanjye wampaye kuko wankunze isi itararema data iri jambo data Yesu yagiye arivuga iri jambo rivuga ngo data riba rivuze data imana aho kandi mu gihe yazaga mu isi icyubahiro yari yarasize icyubahiro mu ijuru ariko azana ubumana mu isi kuko yari umuhanuzi umurimo w'ubutanzi yari awufite umurimo w'ubuhanuzi umurimo w'ubwami ariko ubwo yari mu isi yakoze nk'umuhanuzi ntiyakoze nk'umwami ntiyakoze nk'umutambyi ariko nyuma yo kuzuka yakoze nk'umutambyi hari indirimbo ivuga mu ndirimbo zo gushimisha mu ijuru ufite umuntu uvugira ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo ngo mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we ubwo mvugira nta mwanzi wabasha kumwirukana none yake ni ijambo ry'ubumwe ubumwe burabuze nicyo gituma tugomba gusenga Imana kugira ngo itorero rya Kristo ribe mu bumwe kandi itorero Imana izajyana n'itorero rizaba ryubatswe n'imbaraga z'ubumwe n'imbaraga z'umwuka umwe kwizera kumwe n'itorero rizaba rifitanye ubumwe na Kristo n'itorero rizaba rifitanye ubumwe na Yesu kuko Yesu ni impano twahawe abo Yesu nawe Imana nayo yaduhaye Yesu turi impano ya Yesu kuko Yesu nawe ari impano yacu Imana yatoye itorero irihereza Yesu nk'impano nkuko Imana yaduhaye natwe Yesu nk'impano yacu nk'impano yacu nicyo gituma yavugaga ngo mu gihe basabanye na se mu bumwe bwiwe na se mu butatu bw'Imana ngo natwe tuzabe turi umwe muri Kristo tuzabe turi umwe tuzabe twuzuriye muri we tuzabe dufitanye ubumwe tuzabe dufitanye ubusabane iryo ni ryo torero rero ariko iyo tubona amatorero mu isi tugasanga rimwe intambara tugasanga rimwe amacakubiri tugasanga rimwe amagomerane iryo si itorero rya Kristo ariko ni masengesho Yesu yasenze yaravuze ngo data we abo bampaye nta n'imwe bambuze ngo arimbuke kandi abangaba banyizeye n'abamenyesheje ijambo ryawe kuko bari impaye barababe urabamba none data ndiko ndazahuri kandi kugira ngo nibahishe cyacurahiro nari narasize none ndaje ndagije igikorwa bampaye natwe rero ubumwe bwacu bugomba kuba mu bikorwa si ugupfa kubivuga gusa ahubwo tugomba kuba natwe turi umwe muri Kristo Yesu mwibuke ikigaragaza ko Yesu Imana yamuhaye itorero ngo bigatuma mbese Imana imwuzuriza ikamuhereza izina atari afite ariko amaze kurangiza igikorwa cyamuzanye amaze kurangiza umurimo Imana yamuhaye izina imaze kumuha itorero yamuhaye izina risumba ayandi mazina yose kugira ngo amavi yose y'ibyo mu ijoro no mu isi azapfukamira iryo zina ngo kandi indimi zose zizahamya kuko Yesu ari umwami amaze rero iryo jambo turisanga hariya mu rwandiko Pawulo yandikiye ab'i Filipi igice cya kabiri uhereye ku murongo wa 5 ukageza ku murongo wa 11 na 13 yeguriwe itorero aribera umutwe naryo rikazamubera umubiri ushyitse ngo kandi ushyikirwamo n'ibyiza ariko yamuhaye izina risumba ayandi mazina yose kuko agakiza kabonerwa muri iryo zina ubutunzi bwose n'imigisha yose ibonerwa muri iryo zina kandi kuko Yesu ari impano yacu twahawe twamuhawe uhereye mbere y'iremwa ry'isi mu mugambi w'Imana ikidufite mu mugambi wayo mu Baefeso igice cya 2:3
Bibiliya iravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ishimwe kuko yaduhereye imigisha yose y'umwuka muri Kristo Yesu ngo kuko yadutoranirije niwe isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho n'umugayo kugira ngo tuzabe ubwoko bwe bwite Imana yaduhereye imigisha mu mukunzi wacu Yesu ibintu byose Imana yabyinjirije muri Kristo imigisha yose ubumwe bwose buri muri Kristo itorero ridafitanye na Yesu bumwe itorero ridafitanye na Yesu ubusabane tindiye kwibwira ngo rizajya mu ijuru ariko itorero rizataje ijuru itorero rizaba umugeni wa Kristo ni itorero rifitanye ubumwe ni itorero rifitanye urukundo ni itorero rifite ubumwe rifite urukundo rihuje rihuje mu mwuka rihuje kwizera rihuje mu bikorwa rihuje mu mikorere rihuje mu myitwarire n'imitekerereze kaya amavuta yasukwaga ku mutambyi cyangwa se ku mwami cyangwa se ku muhanuzi ubwo bumwe rero ni ubumwe bw'abana b'imana bahuje ariko urareba muri iki gihe satani ko ararwanya kugira ngo yishe ubumwe bw'itorero kugira ngo arebe kuko yokwigarurira igice kimwe cy'itorero cy'isi ariko rero abana b'imana bishyize umwuka wera bagabanye Yesu imana idufashe kugira ngo duhabwe izo mbaraga z'umwe duhabwe ibyo byiringiro bimwe duhabwe ko kwizera kuri ubwo bumwe rero burakenewe ubwo bumwe burakenewe kandi burashaka burashakwa burifuzwa ubwo bumwe ni bwiza ubwo bumwe rero nicyo dusabira itorero muri iki gihe cyane nicyo mu minsi ya nyuma y'imperuka kugira ngo itorero rihabwe uwo mutima w'ubumwe rihabwe n'uko kwizera kumwe Imana idufashe reka dusenge Imana dusabira itorero ry'Imana kugira ngo Imana iryubake mu rukundo iryubake mu bumwe Bibiliya iravuga hariya mu rwandiko rwa Yohana haravuga ngo Imana ni urukundo natwe tugomba kuyikunda kuko nayo yadukunze turasoje reka dusabe umugisha kuri bariya bose batwumva bumve bene ubutumwa bwiza data ndagushimira mu izina rya Yesu uwadukunze akiyambura icyubahiro cy'Imana akagisiga ku bwacu akaza mu isi kuko wakunze abari mu isi bigatuma utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ariko ahabwe ubugingo buhoraho ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Imana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo batuye ari we Yesu turagushima kuko waturokoye urupfu rukomeye ubwo satani yari yaratujyanye ubwo twari twaranyazwe ariko kubw'amaraso yawe Yesu akatwunga n'Imana akadushyira mu bumwe tukongera tugasabana n'Imana Data ndagushimira kuko izo mbaraga z'umwuka wera arizo zubaka itorero bikubakwa mu bumwe bikubakwa mu rukundo bikubakwa mu byiringiro byo kuzakubona asanga Imana ibyo dusabye imigisha yose kuri bariya ibagereho kandi turisabye turishima mu izina rya Yesu amen.